Bifurije ibihe byiza abakunzi babikora bite ni gahunda mutegurirwa n'inama y'igihugu ishinzwe ubumenyi n'ikorana buhanga. Uyu munsi muri gahunda yacu tugiye kuganira ku myuka iba mu kirere, imyuka bakunze kwita greenhouse gases. Iyi myuka tugenekereje mu Kinyarwanda tukaba twayita imyuka ndengerasi. Imyuka ndengerasi ni imyuka iba mu kirere ituma ibinyabuzima bituye isi bimenya kandi bikaryoherwa n'ubwiza bw'ubushyuhe ndetse n'ubukonje, byose mu kigero kiringaniye. Aha wakwibaza uti se ibi byo noneho bikora bite? Burya izuba iyo ryohereje imishwarara yaryo ku isi ntabwo itugeranaho ubukana bwose riba ryohereje. Hari ingufu z'ubumara izuba ryohereza zikumirwa n'akayunguruzo ka ozone ntizitugereho. Ibijyanye n'aka kayunguruzo ka ozone twabiganiriyeho muri bikora bite ku mihindagurikire y'ikirere. Gusa icyo dukwiye kwiyibutsa cy'ingenzi kuri aka kayunguruzo ni uko gakumira imishwarara y'umumara izuba ryohereza, kakayisubiza hejuru ariko kakareka imishwarara isigaye ikagera ku isi. Isi nayo irongera ikohereza ya mishwarara mu kirere ariko yakwedutse. Iyo mishwarara yakwedutse iyigeze mu kirere hari aho itarenga kuko ihura na ya myuka twise imyuka ndengerasi cyangwa se greenhouse gases. Noneho ikayitangira. Ubushyuhe bukomotse kuri ya mishwarara yatangiwe n'imyuka ndengerasi bugasakara ku isi bukayishyushya butaretse n'ibiyiriho. Ibi bikakorwa ku kigero cya degre Celsius 15. Ibi ni byo abahanga bita greenhouse gas effect. Tugenekereje mu Kinyarwanda tukaba twabyita ingaruka z'imyuka ndengerasi. Abahanga bavuga ko iyi myuka itariho isi yakonja ku kigero cya degre Celsius 18 munsi ya zero. Umuntu uzi icyongereza yumvise izina greenhouse gas, iyi myuka yitwa, yagira ngo bisobanuye inzu y'icyatsi kibisi, ariko siko biri. Abazi ubuhinzi buteye imbere bazi inzu zihingwamo ziba zikoze mu tuyungiro twa plastike, izi bakunze kwita greenhouse. Izi nzu zikura izina rya greenhouse kuko zituma ibihingwa bikuriramo imbere bidahungabanyijwe n'ikirere uko cyaba kimeze kose, cyaba gikonje cyangwa se cyaba gishyushye. Ibihingwa bikomeza kuba icyatsi kibisi kandi bigakura neza ari nako bitanga umusaruro. Aha rero niho isano y'izi nzu zihingwamo n'iyi myuka ndengerasi igaragarira kuko byose bihuriye ku kureka imishwarara y'izuba imanuka kubeshaho ibinyabuzima biyiri munsi. Ariko nanone bigahurira kuko bitareka ngo imishwarara yakwedutse yoherezwa n'isi yamagira ngo yigendere, ahubwo burayitangira maze ubushyuhe buyikomotseho bugakwira muri za nzu cyangwa se ku isi, bityo bigakomeza kugira uruhare mu kubeshaho ibinyabuzima ari byo hejuru twise ingaruka z'imyuka ndengerasi. Reka noneho turebere hamwe iyi myuka iyo ari yo. Nubwo tutari bubashe kuyibonera amazina y'Ikinyarwanda, turagerageza byibuze turebere hamwe icyo buri mwuka umara n'akamaro kayo ndetse n'iyo ikomatanyije. Hari udutonyanga duto cyane tw'amazi tugenda mu muyaga. Utu dutonyanga dufite akamaro kanini cyane kuko ya mishwarara ivuye ku isi yakwedutse dufata ubushyuhe bwayo tukabugarura ku isi, ariko umwihariko watwo nuko turekura bwa bushyuhe tubukwirakwiza hirya no hino. Hari kandi n'umwuka wa dioxide de carbone. Uyu mwuka nawo ni umwuka ndengerasi kuko uhagarika ya mishwarara yakwedutse. Uyu mwuka kandi niwo ugaruka ugafasha ibihingwa gutunganya oksijene ari nayo duhumeka tukabaho. Hari kandi umwuka wa metane nawo ufasha gufata ubushyuhe bukagaruka ku isi. Undi mwuka ndengerasi ni uwitwa nitrous oxide. Uyu nawo ufasha guhorahoza bwa bushyuhe ntibube bukabije, cyane ko nitrous oxide ibikonje mu mibereho yayo. Akabaho kandi ozone ifasha gusubiza hejuru ubumara izuba ryohereza ngo butagera ku isi bukatumara. Iyi myuka rero iyo ikomatanyije n'akamaro imaze kaba gakomatanyije, ariko ko kurengera isi ngo itazabura ubushyuhe bwa ngombwa maze ibinyabuzima bituye isi bikaba byazima. Hari indi mibumbe yagiye igaragara ko yaturwa, ariko ugasanga hagati yayo n'izuba iyi myuka itahaba, ari nabyo bituma ubuzima bwaho budashoboka.
Isi rero dutuye ni wo mubumbe wonyine ufite imyuka ndengerasi ari nayo mpamvu tubona urusobe rw'ibinyabuzima bigize isi ndetse n'ikiremwa muntu kirimo. Niyo mpamvu rero buri wese muri twe afite inshingano zo gukumira icyahungabanya iriya myuka ndengerasi, yirinda kohereza ibyuka bibi mu kirere bikagihumanya. Hari kandi kwangiza amashyamba n'ibindi bikorwa bibangamira ibidukikije, ahubwo agaharanira kubibungabunga uko ashoboye kose. Reka mbashimire mwese abo twabanye muri gahunda yabikora bite, nizera ndashidikanya ko ibirebana n'imyuka ndengerasi mubashije kubikurikira kandi mukaba mubisobanukiwe. Reka mbararikire gukurikira gahunda yabikora bite itaha.